turashima Imana rero ko Imana ikomeje kugendana natwe iturinda, itugirira neza, itubohora, idukiza, itubatura, itwuzuza imbaraga n'ibindi bikomeye Imana igenda ikora mu buzima bwacu, mu mago yacu, mu mibereho yacu ya buri munsi. Haleluya. Ngo dushima Imana, turakoresha Zaburi ya 23, tubaro duhagarara dushima Imana. Zaburi ya 23 turebe umurongo waho wa mbere. Bibiliya avuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Haleluya. Iri jambo riragaragaza yuko Imana yacu iba mu ruhande rwacu, biragaragaza ko Imana yacu ihangayikira ubuzima bwacu. Imana ntihangayika, ariko wenda mu magambo y'abantu tukavuga ngo Imana ihangayikishwa no kuba watunga ukagubwa neza. Niyo mpamvu uno muntu yuzuye umwuka wera ni Dawidi yavuze ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Ko ijambo ngo umwungeri cyangwa se uragira intama, ni ukuvuga yuko umwungeri areberera intama ze buri kantu kose, buri mwanya, abazitayeho n'umutima we wose. Turashima Imana ariko natwe Imana itwitayeho n'umutima wayo wose, kandi ko ntacyo tuzayiburana. Haleluya. Reka rero tubyamamaze, twamamaze iryo jambo ry'ubutsinzi, ko Uwiteka ntacyo tuzamuburana, ko Uwiteka ari umwungeri wacu, ko Uwiteka atureberera, ko Uwiteka twitaho n'umutima we wose. Haleluya. Harya wenda umuntu ajya aca mu bintu bitandukanye, akumva ubuzima bwe buranyeganyejwe, agatekereza ko Imana yamutaye. Reka da, Imana itwitaho n'umutima wayo wose. Haleluya. Reka rero tubyamamaze dushima Imana. Mwami turagushima, turaguha icyubahiro. Zaburi ya 23 umurongo wa mbere haratugaragariza ko uri Imana itwitaho, uri umwungeri wacu, ngo kandi ntacyo tuzakuburana. Uhari natwe turiho ntituzakena. Tuguhaye icyubahiro, turakuramya, turakwamamaza, turavuga ngo uri Imana nyamana. Haleluya. Uri Imana umubyeyi wacu. Haleluya. Uri Imana itwitaho, izina ryawe turishyize hejuru. Turagushima Data wa twese, wowe mwungeri mwiza. Turagushima Data wa twese, wowe Mana nyamana. Turagushima Data wa twese, wowe Mana ishobora byose. Haleluya. Ijambo ryawe ni rizima, uri Imana itwitaho, uri umwungeri mwiza, ntacyo tuzakena. Zaburi ya 23 umurongo wa mbere natwe turabihamya, ntacyo tuzakena. Haleluya. Ntacyo tuzakena kuko uri Imana itureberera, ntacyo tuzakena kuko uri Imana itwitayeho, ntacyo tuzakena kuko uri Imana igendana natwe, ntacyo tuzakena kuko uri Imana nyamana, Imana nyir'ubutware. Ntacyo tuzakena kuko uri umwungeri wacu, wowe utureberera amanywa, wowe utureberera ijoro, wowe utureberera twasenze, wowe utureberera tutasenze, wowe utureberera tugenda mu mayira, wowe utureberera turi mu kazi, wowe utureberera turi hirya no hino, wowe utureberera turi hirya no hino mu birori, wowe utureberera. Tuguhaye icyubahiro. Haleluya. Uwiteka uri umwungeri wacu, ntacyo tuzakena. Amahoro ntituzayakena, ibyishimo ntituzabikena, ntituzakena umudendezo n'umunezero. Uri Imana iri mu ruhande rwacu. Haleluya. Uri Imana ikomeye. Haleluya. Uri Imana idasanzwe. Haleluya. Ntituzakena. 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 Haleluya. Ubutunzi bufatika ntabwo tuzabukena, abantu beza batwitaho ntituzabakena,
ko byose urabifite muri wowe Kristo. Haleluya. Turirata rero ijambo ryawe, Zaburi ya 23:1, uri umwungeri mwiza, uri umubyeyi mwiza, uri umurinzi mwiza, uri Imana yacu, ntacyo tuzakena. Wowe tureberera amanywa, wowe tureberera ijoro, wowe tubera amaso iteka, turaguha icyubahiro. Haleluya. Turirata ko gukomera kwawe, turirata urwo rukundo rwe ruhebuje, turirata izo mbabazi zawe, turirata uburyo twitaho. Haleluya. Izina ryawe Kristo niryamamare. Turahamya yuko uri Imana, turahamya yuko ukomeye, turahamya yuko utangaje, uri umwungeri mwiza, ntacyo tuzakuburana. Haleluya. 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 Uri umwungeri mwiza, ntacyo tuzakuburana. Izina ryawe nirihimbazwe, izina rya Yesu. Haleluya. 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 Amen. Imana yacu rero ikomeze kwamamara cyane mu buzima bwacu, bimenyekane kuri ino tariki ko Uwiteka ari mu ruhande rwacu kandi ko ntacyo tuzamuburana. Haleluya. Byongere bimenyekane cyane kandi ko umutima w'Uwiteka, ko Uwiteka duhoza ku mutima kandi ko ntacyo tuzamuburana. Haleluya. Ibyo byinjire mu mutima no mu bitekerezo byawe kandi byamamare mu kirere cyawe cy'umwuka. Haleluya. Nihagira abakurondora basanga Uwiteka ari kumwe nawe kandi handitswe ngo ntacyo uzamuburana. Haleluya. Nihagira ibishaka kuguhagurukira bisange handitswe ngo Uwiteka ari kumwe nawe kandi ntacyo uzamuburana. Imana yacu rero ihimbazwe. Turongera dusimbuke gatoya tujye ku murongo wa 3. Zaburi ya 23:3, naho tuhasengere kandi twamamaze ubwo butsinzi buhanditse. Bibiliya iravuga ngo asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Iri jambo ryo rirakomeye cyane kuruta irya mbere twasomye. Biragaragara yuko uko umuntu agenda, uko umuntu abayeho, akenera imbaraga zituma akomeza kubaho, akenera imbaraga zituma akomeza kugenda no gukomeza. Tubona rero ko zisubizwamo cyangwa se zituruka ku Uwiteka. Uwiteka niwe uzidusubizamo. Haranditse ngo asubiza intege mu bugingo bwanyu. Nkuko wenda imodoka ikenera essence kugira ngo ikomeze, nkuko ikenera amavuta ya moteri n'ibindi byinshi entretien ikomeye kugira ngo ikomeze igire ubuzima. Haleluya. Twebwe ntabwo ari abakanishi badukorera entretien, ahubwo ni Uwiteka. Haleluya. Ngo aratureba akamenya yuko dukeneye imbaraga, ngo agasubiza intege mu bugingo bwacu. Oh my God. Haleluya. Ni Imana nziza rero. Haleluya. Uwiteka atajya asubiza imbaraga mu bugingo bwawe, Uwiteka atajya yuzuza imbaraga mu bugingo bwawe, ntabwo wabasha gukomera, nta nubwo wabasha gukomeza. Haleluya. Haba mu byiringiro, haba mu kwizera, haba mu ngingo z'umubiri wawe. Haleluya. Uwiteka atagiye yongera imbaraga mu bugingo bwawe. Haleluya. Wanyeganyezwa ndetse nta nubwo wabasha gukomeza. Rero Bibiliya iravuga 23, Zaburi ya 23:3, ngo asubiza intege mu bugingo bwanjye. Uwiteka niwe udukorera entretien, akamenya ko ukeneye imbaraga, akamenya ko kwizera kwawe gukeneye gukomeza, akamenya ko ibyiringiro byawe byamenaguritse, akamenya ko ibitekerezo byawe birimo kwiheba, akamenya ko ingingo z'umubiri zirimo gucika intege, ngo akongera akadusubizamo imbaraga. Ahimbazwe uwo Mwami. Icya kabiri, ngo atuyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Haleluya. Ngo Uwiteka rero, iri ryo riratangaje cyane. Uwiteka arakureba akagenda kuyobora kandi akayobora mu byo gukiranuka kugira ngo izina rye ridatukwa. Haleluya. Iyo ubona umwuka w'Imana akugendaho, akubuza ibyaha, akwereka ngo iki si cyo kirasi cyo, abagira ngo izina ry'Imana witirirwa ridatukwa. Haleluya. Rero turashima Imana yidusubizamo imbaraga mu bugingo kandi turashima Imana yituyobora inzira yo gukiranuka. Haleluya. Uwiteka atari mu ruhande rwacu ngo atuyobore, murumva yuko ari ibintu bikomeye cyane. Haleluya. Uwiteka mu yandi magambo niwe udushoboza gukiranuka.
haleluya. Turayishimira rero iyo Mana yacu, tugiye kwamamaza ubwo butsinzi. Imana niyo isubiza imbaraga mu bugingo bwacu. Buriya hari abantu ushobora kukureba bakavuga wacitse intege, wenda tukakwiha abantu, tukakwiha tukavuga turiya yacitse intege, nta nubwo anagisenga, byaramuyobeye. Twebwe turanavuga gusa nta nicyo twanakumarira. Ariko ijambo ry'Imana riragaragaza ngo Uwiteka asubiza intege mu bugingo bwawe. Iyo abona turimo tugwa, iyo abona turimo tunyeganyezwa, iyo abona twacitse intege, arongera akadusubizamo imbaraga, akongera akaduhembura. Haleluya. Hashimwe Uwiteka Imana yacu, we ujya uduhembura. Reka rero tubyamamaze ko ari Imana iduhembura. Haleluya. Ntabwo ari Imana itujugunya, ntabwo ari Imana itwigizayo, ntabwo ari Imana itunegura nk'uko abantu banegurana, ahubwo yo ni Imana itureba ikagira za mbabazi nyinshi, hanyuma ikatwongeramo imbaraga. Reka tubyamamaze. Haleluya. Turagushima Uwiteka. Zaburi ya 23:3 haratugaragariza imikorere yawe n'urukundo dukunda. Ntabwo uri Imana itureba ngo ivuge ngo twatsikiye, ngo twagwe, ngo twigaragwe, ahubwo uri Imana ishishikazwa no kongera kuduhembura. Tuguhaye icyubahiro kuri Imana ihembura ubugingo bwacu. Tuguhaye icyubahiro kuri Imana ihembura kwizera kwacu. Tuguhaye icyubahiro kuri Imana ihembura agakiza kacu. Tuguhaye icyubahiro kuri Imana ihembura imitekerereze yacu. Tuguhaye icyubahiro kuri Imana iduhembura. Haleluya. Uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye. Turagushimye, turakubashe, turavuga ngo urahambaye. Uri Imana ihembura ubuzima bwacu, uri Imana ihembura ingingo z'imibiri yacu, uri Imana ihembura kwizera kwacu, uri Imana ihembura ubuzima bwacu, uri Imana ihembura imitekerereze yacu, uri Imana ihembura kwizera kwacu. Haleluya. Turagushima Mwami kuri Imana isubiza intege mu bugingo bwacu. Aho tunanirirwa, wowe ntabwo hadusiga, ahubwo urahadusanga, ukongera ukatubyutsa, ukadusubizamo imbaraga, tukongera tugakomera, tukongera tugakomeza. Mwami turabigushimira. Haleluya. Wowe usubiza imbaraga mu bugingo bwanjye, ngo haye icyubahiro. Ndagushima. Haleluya. Ndagushima ko Uwera wa Isiraheli. Haleluya. Usubiza imbaraga mu bugingo bwanjye. Haleluya. Abantu bajya babona naniwe bakamvuga amagambo menshi, ariko wowe ndagushima. Haleluya. Ko utameze nk'abantu, ahubwo uri Imana yihariye. Wowe uransanga ugasubiza intege mu bugingo bwanjye. Wowe uransanga ugashyira imbaraga mu bugingo bwanjye. Wowe uransanga haleluya ugashyira imbaraga mu mibereho yanjye. Haleluya. Uri Imana, urakomeye, urahambaye. Haleluya. Wowe ukomeye nkubona unkomeza. Wowe Mana mbona uvugurura ubuzima bwanjye, mbona umpembura, mbona unyitaho. Haleluya. Tuguhaye icyubahiro. Haleluya. Ariko uri mwiza Data wa twese, uri Imana idukunda urukundo ruhebuje. Haleluya. Haleluya. Iyo umuntu afite inshuti yizeraga, iyo umuntu acitse intege, haleluya, hariya n'izo nshuti Mwami zitubera igitero, zikatubera abatuvuga nabi, ariko uraruta za nshuti zose. Ijambo rye rirabitwemeza kandi rirabitugaragariza, kandi twarabibonye koko. Uri Imana idusubizamo imbaraga. Uri Imana itishimira kugwa kwacu, uri Imana itishimira gucika intege kwacu, uri Imana itishimira gusubira inyuma kwacu, uri Imana itishimira kwiheba kwacu, ahubwo uri Imana yishimira gusubiza intege mu bugingo bwacu. Turagushima rero, utari mu ruhande rwacu twanyeganyezwa burundu, ariko tuguhaye icyubahiro. Haleluya. Umve ko tugushimye, umve ko tukwamamaje, umve ko tuvuze ineza yawe. Uhora utwereka, utubyutsa. Haleluya. Uhora utwereka, uduhembura. Umve ko dushimye neza, uhora utwereka, udusubizamo imbaraga. Umve ko dushimye neza, uhora utwereka. Haleluya. Aho dutsikira, aho dutsitara, aho twigaragura mu myanda, aho ntabwo hadutererana, ahubwo urahadusanga, ukongera ukatubyutsa,
ukavuga uti mwana wanjye haguruka, hanyuma ukongera ukadusubizamo imbaraga. Haleluya. Hasingizwe data wa twese, uhora wongera imbaraga mu bugingo bwacu. Haleluya. Turagushima mwami, tuguhaye icyubahiro, wowe uyobora intambwe zacu mu nzira zo gukiranuka. Haleluya. Ibyo gukiranuka birakomera cyane, ariko data turagushima kugendana natwe urwo rugendo. Haleluya. Ukagenda utuyobora, ukagenda uyobora intambwe zacu. Turaguhaye icyubahiro ko tutazanyeganyezwa, ko tutazaheranwa n'umwijima, ahubwo ko uzakomeza kugenda uyobora intambwe zacu. Tuguhaye icyubahiro, turagushima, turakwamamaje, tuvuze gukomera kwawe. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Imana yacu ihimbazwe bene data, ya yindi dusubizamo imbaraga, ya yindi duhembura. Haleluya, haleluya. Dushimye iyo Mana, twarayibonye iduhembura. Dushimye iyo Mana, twarayibonye idutabara. Dushimye iyo Mana, twarayibonye itadutererana. Twarayibonye itubyutsa aho twaguye. Twarayibonye ituramira dutsikira. Twarayibonye idukura mu kwiheba. Haleluya. Turayishimye iyo Mana yacu. Haleluya. Nikomeze ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Imiterere y'Imana iratangaje. Hari ababyise ngo ni amayobera matagatifu, ariko ni ukuri Imana yacu ni ukuri iratangaje cyane. Ibaze kukureba ikabona aho abantu bagucira urubanza, iyo ikaza kuguhembura ikaza kugusubizamo imbaraga. Haleluya. Ibaze muri ya maganya tujya ducamo twiganyira twitotomba, Imana ntidutere umugongo, ahubwo ikaza kongera kuduhembura. Uwaganyaga mu kanya gato akongera akazura umwuka, akongera agakomera, akongera agakomeza. Dushimye iyo Mana rero itameze nk'abantu. Haleluya. Dushimye iyo Mana itwitaho, iduhoza ku mutima. Haleluya. Imana yacu rero nihimbazwe cyane cyane ndetse cyane. Haleluya. Imana yacu rero ikomeze gushyirwa hejuru. Ngira ngo nkuko mubimenyereye ku cyumweru, buri cyumweru dukora igaburo ryera. Buri cyumweru dukora igaburo ryera. Uyu munsi rero turakora igaburo ryera. Haleluya. Si ngombwa ngo bikore no ku cyumweru gusa, warikora no kuwa mbere, warikora no kuwa kabiri, warikora no kuwa gatatu, no kuwa kane, no kuwa gatanu, no kuwa gatandatu. Anytime ushobora gukora igaburo ryera. Nizere yuko mwateguye igaburo ryera rikiza, ribohora. Nizere ko mwariteguye. Haleluya. Abateguye igaburo ryera mwabingaragariza tukareba. Haleluya. Njya nkunda kuvuga ngo mu rwego rw'amasengesho, igaburo ryera ni isengesho risumba andi masengesho. Mu rwego wenda turiklashije mu masengesho, igaburo ryera ni isengesho risumba andi masengesho, kuko riduhuza n'amaraso ya Yesu direct, rikaduhuza n'umubiri wa Kristo direct. Tuvuze turishyize mu bikorwa byo kubohoka, ni igikorwa cyo kibohora kiruta ibindi bikorwa, kuko duhura n'umusaraba direct, tugahura n'amaraso ya Yesu Kristo abohora direct, tugahura n'umubiri w'umwami direct. Haleluya. Aho wari klasa hose. Haleluya. Warihindura umuhango, ni umuhango usumba iyindi, kuko ni umuhango utwinjiza mu guhura n'amaraso ya Kristo direct n'umubiri w'umwami direct. Haleluya. Wari klasa, aho wa klasa igaburo ryera hose usanga riza ku mwanya wa mbere. Turashima Imana rero, ndabona abantu babyiteguye. Dukunze gukoresha icyanditswe kiri muri Matayo 26, uhereye ku murongo waho wa 26. Turarivugaho gatoya, amagambo make cyane, hanyuma dusenge. Haleluya.
Matayo 26 umurongo wa 26 tugeze ku 28 tugira amagambo make yatwibukiranya. Wenda wasanga uri na mushyashya ukaba ugiye gufata igaburo ryera bwa mbere hamwe natwe. Bibiliya iravuga ngo bakirya Yesu yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be, arababwira ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Yenda igikombe aragishimira, arakibaha arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Haleluya. Rero tugendeye kuri iki cyanditswe turabona ibintu bikomeye nka 3 cyangwa 4. Icya mbere, Yesu niwe watangije iki gikorwa cy'igaburo ryera. Icya kabiri, yafashe umutsima arawushimira, amaze kuwushimira awuha abigishwa be, arababwira ngo ni murye n'umubiri wanjye. Biragaragaza iki? Ikintu uba ugomba kwitaho cyane iyo dukora igaburo ryera, uwo mugati wateguye cyangwa se wenda ari biswi wateguye, sinzi icyo wakoresheje, iyo tumaze kubishimira bihinduka umubiri wa Kristo. Ntabwo bishushanya umubiri wa Kristo, ntabwo bigereranywa n'umubiri wa Kristo, bihinduka umubiri wa Kristo. Nuko ugomba kubyizera, nuko ugomba kubyumva. Haleluya. Nta nubwo kandi tugusaba ngo ubyizere, biranditswe ko iyo ushimiye umutsima uhinduka umubiri wa Kristo. Haleluya. Ntabwo rero ngomba kuvuga ngo ubanze ngo ubyizere ngo ubyiteremo, byumve gutya, ahubwo bibe ihame mu bitekerezo byawe. Haleluya. Uti nitumara gushimira uyu mugati urahinduka umubiri wa Kristo. Iryo ni ihame rikomeye rigomba gutuma ubyumva neza kandi ukafata igaburo ryawe neza. Icya kabiri Kristo yakoze, yafashe n'igikombe aragishimira, aravuga ngo nimunywere kuri iki gikombe mwese, ngo kuko yari amaraso yanjye y'isezerano rishya. Ngo ni amaraso y'isezerano rishya, ngo kandi aramenwa kugira ngo abantu benshi bababarirwe ibyaha. Icya kabiri ugomba kumva udashidikanya neza n'iki ngiki. Iyo ji wateguye nitumara kuyisengera, haleluya, irahindurwa amaraso ya Yesu Kristo. Nk'uko Yesu yababwiye ngo aya ni amaraso yanjye, ni amaraso kandi y'isezerano. Rero ikindi kintu kigomba kwinjira mu mutima wawe nuko iyo tushimiye iyo juice itongera kuba juice, ahubwo ihindurwa amaraso y'umwami wacu. Haleluya. Muri kiriya cyanditswe bavuze amaraso, bavuze role ebyiri z'amaraso ya Yesu. Baravuze ngo ni amaraso y'isezerano rishya. Haleluya. Ngo kandi ni amaraso ameneka kugira ngo abantu bababarirwe ibyaha. Hano nkunda kuhakomanta, ariko iyo mpakomanse ari ukuntu bibazamuramo impaka kubera idini ryinshi cyane ribayobora. Ni ukuvuga ngo aya maraso ya Yesu Kristo ngo ni amaraso y'isezerano rishya. Bene data, iyo tuvuze isezerano rishya turibonamo ibintu byinshi bitandukanye. Icya mbere, isezerano rishya turiboneramo agakiza twahawe na Kristo. Icya kabiri, iyo tuvuze agakiza tuba tuvuze ubugingo bw'iteka ryose, ubugingo buhoraho. Iyo tuvuze ubugingo buhoraho tuba tuvuze kubohoka kw'iteka. Iyo tuvuze isezerano rishya rero tuba tuvuze agakiza, tuba tuvuze ubugingo buhoraho, tuba tuvuze kubohoka kw'iteka. Iyo tuvuze isezerano rishya tuba tuvuze guhindurirwa identity, tukaba abana b'Imana. N'ubu uri kanaka wa kanaka ukazageza mu bisekuruza byawe bya kangahe, ahubwo bahindutse umwana w'Imana. Haleluya. Iyo tuvuze ngo ni amaraso y'isezerano rishya tuba dusobanuye iki? Tuba tuvuze ngo ni amaraso yaduhesheje agakiza, tuba tuvuze ngo ni amaraso yaduhesheje ubugingo buhoraho, tuba tuvuze ngo ni amaraso yaduhesheje kubohoka by'iteka, tuba tuvuze ngo ni amaraso yaduhinduye abana b'Imana, tuba tuvuze ngo ni amaraso, haleluya, yahinduye identite yacu. Haleluya. Iyo umuntu ari umwana w'Imana aba ari umuragwa w'ibyo satunze. Haleluya. Bice mu maraso twahindutse abana b'Imana, Imana ihinduka data. Haleluya. Rero murumva ni ibintu bikomeye cyane. Isezerano rishya, amaraso y'isezerano rishya. Murumva rero bakozi b'Imana, ikintu iyo umuntu agiye ku igaburo ryera aba agiriwe ubuntu bukomeye budasanzwe bwo kongera guhura n'amaraso
yahinduye identite ye, yo kongera guhura n'amaraso avugurura identite kuriho, ahura n'amaraso. Haleluya, yadukonekise kuri ku Mana ikaba data nawe ukaba umwana wayo. Haleluya, ni ikintu rero gikomeye. Kudakora rero igaburo ryera ni ukunyagwa, kuko iyo dukora igaburo ryera urumva duhuza ubuzima bwacu n'ayo maraso adusobanura. Amaraso Yesu Kristo aradusobanura, akavuga ngo wowe wahindutse mushya kuko nagucunguye, akagusobanura ati wowe uri umwana w'Imana from now, akagusobanura ngo kuva nameneka ayo maraso Yesu Kristo akajya avuga ati kuva nameneka ku musaraba wahinduriwe identity, uri umwana w'Imana, uri umuragwa w'iby'Imana itunze, nta na kimwe utagiraho access kuko mpari namenetse ku bwawe. Haleluya, isezerano rishya. Haleluya. Imana rero ni nziza iyo tubishyize mu rwego rwa deliverance rwo kubohoka. Amaraso Yesu Kristo urumva atubohora. Nimba uri umwana w'Imana agenda ducomokora ku nkomoko mbi, murabyumva. Amaraso n'ibindi byinshi cyane iyo tubishyize mu rwego rwa deliverance. Haleluya, tukavuga ngo twahawe ubugingo bw'iteka, biba bigaragara ko ayo maraso adukiza urupfu rw'iteka yadusibanganyijeho kuzacirwaho iteka. Urumva ni ibintu byinshi rero bikomeye. Isezerano rishya iyo tubishyize muri deliverance, isezerano rishya ridukuraho andi masezerano. Haleluya, Imana yacu rero ihimbazwe. Rero kudakora igaburo ryera ni ukunyagwa. Icya kabiri bavuze ko ari amaraso akuraho ibyaha, ngo ni amaraso ameneka kugira ngo abantu babarirwe ibyaha. Aka kaniyo nkavuze gatera impaka nyinshi ariko reka nkababwiye, ni ukuvuga ngo iyo umuntu aje ku igaburo ryera agahura na ya maraso ya Yesu Kristo, aba ari amaraso amwozaho ibyaha. Urabyumva, aba ari amaraso akozaho ibyaha. Rero hari ukuntu tumara gusengera amaraso, tumara gusengera ji yahindurwa amaraso, noneho bakakubwira bati rero ugomba kwiyezaho ibyaha kugira ngo wegere ameza y'umwami utunganye. Ni byiza mu muhango w'idini, iyo wafashe igaburo ryera ari umuhango, ni byiza gukurikiza ayo mabwiriza. Ariko iyo wafashe igaburo ryera wumva ugiye kunywa amaraso Yesu Kristo, there is no need yo kwibohora kandi ugiye guhura n'ikikubohora. Reka mbigusubiriremo, there is no need yo kwiyeza kandi ugiye guhura n'ikikweza. N'amaraso Yesu akweza. Ni ukuvuga ngo iyo twamaze gusengera ji igahinduka amaraso, hanyuma tukakubwira ngo rero ngo itunganye, tuba duhinyuye, tuba tugarutse tugahinyura kwizera kwacu. Ntabwo tuba twizeye neza ko icyo tugiye kunywa koko ari amaraso, kuko turamutse tukizeye twaba tuvuze ngo yiwe ngo ngiriwe amahirwe yo guhura n'amaraso anyoza w'ibyaha. So rero ndagushishikariza kujya ufata igaburo ryera wumva ugiye kunywa amaraso akozaho ibyaha, agukuraho umwanda. Kera muri Gatolika bajyaga bavuga ngo bajya kujya guhazwa, bakavuga ngo usibye ko bo batanywa n'amaraso barya umubiri wonyine. bajyaga bavuga ngo isengesho rivuga ngo sinkwiye ko wakwinjira mu mutima wanjye ngo uvuge ijambo rimwe gusa ngo hanyuma ngo ndakira. Mu yandi magambo, uwo bagiye kwakira ntago bizeye neza ko ari wa wundi waje gukuraho ibyaha. Bakavuga sinkwiye ko wakwinjira mu mutima, uhagarare hariya. Mu yandi magambo, wa mubiri wa Kristo basengeye bawushyizemo ikindi kintu cyo gushidikanya. Ntago bemera ko bagiye gufata Kristo koko ngo abakureho umwanda n'ibyaha. Haleluya. Rero urumva idini rigenda rituvangavanga n'ahandi uko abantu bagenda bakora igaburo ryera. Barakubwira ati rero aya ni amaraso, uyu ni umubiri, none itunganye, none nditunganya kandi amaraso Kristo ari yantunganya. Donc ugasanga bifite contradiction, ugasanga harimo contradiction nk'ikira biravuguruzanya, bigatuma rero ya maraso muri wowe, kuko ibintu byose bigendana no kwizera, bigatuma ya maraso kuri wowe atakaza agaciro kayo n'imbaraga zayo. Niyo mpamvu abantu benshi dukunze gukora igaburo ryera inshuro nyinshi mu masengero yacu, ariko abantu ntibakira indwara,
abantu ntibabohoka abazimu, abantu ntibabohoka abadayimoni, ugasanga abantu baracyaboshywe kandi bariye umubiri n'amaraso ya Yesu Kristo. Ni ukubera iki? Kutayifata ngo wumve ko ari amaraso akuraho ibyaha, ngo wumve ko ari amaraso y'isezerano rishya, ngo byumve gutyo, wumve ko bigiye kukuvugurura no kukubohora no kukweza no kugutunganya no kuguhembura. Oh haleluya! Iyo utabyumva gutyo rero ubifata nk'uwarya akawunga. Warya akawunga. So Imana yacu idufashe cyane tubyumve neza. Oh haleluya! Imana idufashe cyane tubyumve neza. Nurikorera mu rugo rwawe inshuro nyinshi, ukarisangira na famiye yawe inshuro nyinshi, uzagira experience igusumbisha, ikuzamura, igusumbisha ibyo idini ryagiye rikwigisha. Kuko nurikorera iwawe par exemple inshuro nyinshi, uzabona abana bawe bakira, uzabona umugore wawe akira, uzabona abakozi bawe bakira, uzabona imirima yawe ikira, uzabona ibintu byinshi bihinduka iwawe mu rugo. Kandi wenda barakubwiraga bati n'ibindi byinshi cyane, bati ikintu ucyemerewe, ikintu ucyemera, ibintu nk'ibyo. Ibyo rekane kubyinjiramo bidateza wenda ibibazo, mwahita mumbaza ibibazo byinshi cyane kandi amasaha yagiye tugomba gusenga. Icyo rero nashakaga kukumvisha, wumve neza ko nitumara gusenga iyo juice ihinduka amaraso ya Kristo, akora ibintu bibiri bikomeye nk'uko twesomye muri kiriya cyanditswe. Icyambere ni amaraso y'isezerano rishya, arongera kwinjiza mu rundi rwego, arongera avugurura igihango ufitanye na Kristo, arongera akuvugeho, ayo maraso arongera akuvugeho, ayo maraso arongera kweze, ayo maraso arongera gutunganya. Sinzi aho utameze neza, ariko ni amahirwe akomeye ko ayo maraso twese agiye kuhahindura neza, agiye kuhanyura, hakongera hagacya nimba handuye, hakongera hagahemburwa nimba hari ikibazo. Icya kabiri ni amaraso akuraho ibyaha, uyagotomere wumva ko ibyaha byawe n'imbaraga zabyo bigiye kumenagurwa muri ayo maraso ya Kristo. Ikindi cyavuzwe twavuze ni umubiri wa Kristo ugendamo ubumana. Urabizi ubuzima bwawe, ingingo z'umubiri wawe n'ingingo z'umubiri wanjye zuzuye intege nke z'umubiri bifatika, intege nke mu mwuka. Tukaba dukunze kuyoborwa na kamere ya kimuntu, umwuka w'Imana tukamubabaza kenshi. Ariko iyo umuntu ari umubiri w'umwami, uko tubyizera nuko bimeze, ni ukuvuga ngo imbaraga z'ubumana zinjira muri wowe zikamira bungura intege nke zari zakuyoboraga. Haleluya! Rero umunyantege nke, icyo gihe ubuzima bw'umunyantege nke buhura n'ubumana bw'umunyembaraga ari we Kristo. Haleluya! Hanyuma tukivanga, njyewe na Kristo tukivanga, umubiri we ukivanga n'umubiri wanjye, ubumana bwe bukivanga n'intege nke zanjye. Oh haleluya! Imbaraga ze zikivanga n'intege nke zanjye, gukomera ko bikivanga n'intege nke zanjye. Noneho bwa bumana no gukomera n'imbaraga bikamira intege nke zanjye za kimuntu, bigatuma kamere yanjye irushaho gucishwa bugufi no kwamburwa imbaraga, bikanshoboresha kugenda ntsinda nesha. Imana rero ihabwa icyubahiro iyo yaduhaye Kristo ngo atubambirwe ku musaraba. Ibyo bintu rero ugomba kubyumva gutyo. Ikindi, iyo dukora igaburo ryera mu yandi magambo, mu magambo make, nta kindi tuba twamamaza urupfu rwa Kristo. Iyo twamamaje urupfu rwa Kristo rero tuba twamamaje gutsindwa kwa Satani, kuko umusaraba niko gakoryo konyine Imana yakoresheje itsinda Satani. Oh my God! Iyo twamamaje rero umusaraba dukora igaburo ryera, tukaba twamenya amaraso y'umwami mu birahure byacu, tukaba twamanyaguriye umubiri w'umwami ku masahane yacu, tukaba twamamaje urupfu rw'umwami, tuba tumenaguye Satani cyane, tuba duhagaze muri bwa butsinzi butavuguruzwa twaboneye igorogota. Tuba duhagaze muri bwa butsinzi Imana yatsinze Satani n'ibyegera bye byose. Haleluya! Urumva rero twamamaza urupfu rwa Kristo, tukamamaza urupfu rwa Kristo mu mibiri yacu, tukamamaza urupfu rwa Kristo mu mago yacu aho twakora igaburo ryera, tukamamaza urupfu rwa Kristo. Urumva tuba tumenaguye Satani ku rwego navuga ruri high,
ruri hejuru cyane, ku rwego rwo hejuru cyane. Rero Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu yamamare, yaduhaye Kristo akatubambirwa ku musaraba, hanyuma umwanzi wacu Satani akamburwa ubutware, akamburwa ububasha ku buzima bwacu, akamburwa ijambo. Haleluya. Imana yacu rero ihimbazwe cyane. Ntavuze byinshi, tuba twamaze urupfu rwa Kristo, tuba duhamya umusaraba twacunguriweho iyo tuvuga igaburo ryera, iyo turikora, kandi tuba tuvuga gutsindwa kwa Satani. Haleluya. Kandi tuba twamamaza yuko twahinduriwe identite biciye mu rupfu rw'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Abatari bafite gakondo, abari bafite inkomoko mbi, abari inzererezi zizerera mu isi, abo Bibiliya yita abanyamahanga, biciye muri uwo musaraba, biciye mu rupfu rw'umwami, biciye mu maraso n'umubiri we washwanyagujwe. Haleluya. Twahinduriwe identite, tuba abana b'Imana, bo natwe turi abaragwa b'amasezerano. Haleluya. Tutabiheshejwe n'abandi, tutabiheshejwe n'ikindi, ahubwo tubiheshejwe n'uwo musaraba wa Kristo. Imana ibaho umugisha cyane. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Urafata umugati wateguye, tuwushimire nk'uko Kristo yabigenje. Ntabwo ari amasengesho menshi, uko icyanditswe kibivuga ni ukushimira uwo mugati, hanyuma ugahindurwa umubiri w'umwami. Haleluya. Haleluya. Mwami Yesu Kristo, ufate tuwushimire. Mwami Yesu Kristo, turagushimira uyu mugati. Haleluya. Uhindurwe umubiri wawe, uhindure umubiri wawe, ugendamo ubumana, ugendamo gukiza, ugendamo kubohora, ugendamo imbaraga, ugendamo ubutware, ugendamo gutsinda umwanzi. Haleluya. Turagushimira nyakubahwa ko ibyari umugati ku meza yanjye ubihinduye umubiri wawe, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Turagushimira Kristo ko ibyari umugati ku meza ya mwene data udukurikiye bihindutse umubiri wawe, mu izina rya Yesu. Amen. Imana yacu ishimwe kuba noneho ku meza yawe hari umubiri w'umwami. Imana yacu ihimbazwe cyane. Dufate n'amaji yacu twateguye, nayo dushima Imana ku bwayo. Nimba wenda muri benshi mu rugo, umwe yabibafashamo, reka dusengereze ji. Turagushimira mwami ku bw'izi ji. Haleluya. Turagushima mwami. Haleluya. Iyi ji mfite mu kirahure uyihindure amaraso yawe. Turayishimira guhindurwa amaraso ya Kristo. Tuyibonemo ya maraso yo mu biganza byawe, tuyibonemo ya maraso yo mu birenge byawe, tubone ihinduka ya maraso yo mu rubavu rwawe wavanze n'amazi, tubone ihindurwa ya maraso yo mu mibyimba yawe, tubone ihindurwa ya maraso avanze n'ibyuya byawe, tubone ihindurwa ya maraso avanze n'amarira yawe, tubone ihindurwa ya maraso akomoka mu ikamba ry'amahwa ku mutwe wawe, mu izina rya Kristo. Ntiyongere kuba ji, ahubwo ihinduka amaraso ya Kristo mu mwuzuro wayo. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Ihinduke ya maraso yoza ibyaha, ihinduke ya maraso y'igihango cyaduhinduye abana b'Imana, ihinduke ya maraso atuvugaho. Haleluya. Tugatsinda tukanesha. Ihinduke ya maraso yaduhinduye, yatwinje mu isezerano rishya, ya maraso akuraho ibyaha n'imyanda yose ku buzima bwacu. Turagushima mwami, tuguhaye icyubahiro ko ibyari juice mu biganza byacu bihindutse amaraso yawe meza, mu izina rya Yesu. Amen. Turagushima mwami kandi ko ibyari ji ku meza ya mwene data udukurikiye nabyo bihindutse amaraso yawe meza. Haleluya. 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 Amen. Imana iguha umugisha. Tumaze gusengera
igaburo ryera ubu noneho ibyari umugati ku meza yawe byahindutse umubiri wa Kristo, ibyari ji ku meza byahindutse amaraso ya Kristo. Mu yandi magambo, imbere yawe hari umusaraba, kuko umwami yapfiriye ku musaraba. Imbere yawe hari umusaraba. Nimba ubikoreye mu kazi, ubwo mu kazi kawe hari umusaraba. Nimba ubikoreye mu rugo, ubwo mu rugo iwawe hari umusaraba. Atari umusaraba w'ibyago, ahubwo ari umusaraba w'agakiza. Haleluya! Umusaraba w'agakiza. Nimba ubikoranye n'abana bawe, ubikoranye n'uwo mwashakanye, nimba ubikoranye n'abavandimwe, ubwo hagati yanyu hari umusaraba. Haleluya! Atari umusaraba w'ibyago, ahubwo ari umusaraba w'agakiza, uwo twaboneyeho izina rishya, uwo twaboneyeho agakiza, uwo twaboneyeho gutsinda no kunesha. Imana ishimwe ko kuri ino saha njye nawe dufite umusaraba imbere yacu, umusaraba ubohora. Ndagira ngo rero ufate umubiri w'umwami mu kiganza cyawe, ufate n'amaraso y'umwami mu kiganza cyawe. Ngira ibyo nkwibutsa, ndakwibutsa ko umubiri wa Kristo ugendamo gukiza kandi ugendamo imbaraga zibohora. Muribuka ko iyo Yesu yashakaga gukiza impumyi yazikoraga ku maso, bivuze ngo ibiganza bye ari wo mubiri we, hari hishemo imbaraga zikiza kandi zibohora. Mwibutsa ngo nurya umubiri w'umwami ukaba hari ikintu cyari kikuboshye, urakibohokaho. Nimba hari indwara urwaye, urakira. Kubera iki? Kubera ko mu mubiri w'umwami hagendamo imbaraga zikiza. Muribuka umugore wakoze ku kadodo k'ikanzu y'umwami Yesu kareretaga, kandi iyo kanzu yari yakoze ku mubiri w'umwami, arakira. Wowe ntabwo ari akadodo uri bukoreho, ahubwo ni umubiri w'umwami ugiye kuvanga n'umubiri wawe. Urashobora gukira no kubohoka nk'uko ijambo ry'Imana bitugaragariza. Haleluya! Ikindi ndakwibutsa, ugifite umubiri w'umwami n'amaraso ya Yesu Kristo mu biganza byawe, ndakwibutsa ko ufite imbabazi z'Imana mu biganza byawe. Haleluya! Ibyo birasobanura iki mwene data? Birasobanura ko ufite imbabazi z'Imana mu biganza byawe. Kuba ufite umubiri w'umwami ukaba ufite n'amaraso y'umwami mu biganza byawe, ni igitangaza tutajya tubasha gusobanura. Ko Imana ikomeye yisishyize mu biganza by'umuntu kugira ngo umuntu abohoke, kugira ngo umuntu akire, kugira ngo umuntu avanwe mu bubata. Haleluya! Ni igitangaza rero kuba ufite umubiri n'amaraso bya Kristo mu biganza byawe. Wowe w'umunyantege nke, wowe wenda utazwi n'abakomeye, wowe ufite umubiri wangirika, wowe ufite aho utangirira n'aho uzahereza ubuzima, ariko nona ukaba ufite umubiri n'amaraso by'umwami. Ni igitangaza rero. Haleluya! Ndagusaba rero kugira ngo mbere yo kurya umubiri ngunywe n'amaraso bya Kristo, ndagusaba cyane ngo ugire isengesho usengera ku musaraba wa Kristo. Nkwibutsa ko ku musaraba wa Kristo haba ubuntu buhindura amateka. Twarabubonye, bwaduhindurira amateka. Abari kuzafite iteka ryose, ubu twahinduwe abana b'Imana, twarazwe ubugingo bw'iteka. Haleluya! Ku musaraba rero haba ubuntu buhindura amateka. Nimba hari ikibazo ufite kikuremereye, nimba hari agahinda wari ufite, nimba hari ibibazo n'indwara ubona mu rugo iwawe, wazivugira ku musaraba. Ufite umubiri n'amaraso bya Kristo mu biganza byawe. Ndaguha umunota umwe ugira ikintu uvuga imbere y'umusaraba, wumva ushaka ko gikemuka byihuse muri bwa buntu bw'Imana bukoresha inzira nyinshi wowe udashobora gusobanukirwa, kandi ubuntu bushifitinga. Hanyuma ubone kurya umubiri unywe n'amaraso bya Kristo. Haleluya! Wasenga umunota umwe, ndawubara, ubwira, ugira icyo uvugira imbere y'Imana ku musaraba wa Kristo. Haleluya! Haleluya! Mwami wanjye Yesu, haleluya! Turacyari imbere y'umusaraba kugira ngo tubohokereho. Dufite umubiri wawe mu biganza byacu, dufite amaraso yawe mu biganza byacu. Turashaka guhura na bwa buntu budasanzwe, supernatural amazing grace, yandi yo ku musaraba kandi y'indengakamere. Haleluya! Reka duhure nayo, tubone ibisubizo by'ibibazo byacu. Hari abakeneye gukira indwara, reka dukirire ku musaraba. Hari abakeneye kubohoka abadayimoni, reka tubohokere ku musaraba.
hari abakeneye gutsinda ibicaniro by'abarozi banyeganyeje igihe kirekire, reka tubohokere ku musaraba. Hari abakeneye akazi, reka bakabonere ku musaraba. Hari abakeneye kubaka ingo, reka bazibonere ku musaraba. Hari abakeneye uwera wa Isiraheli ko abaparteneri babo bakizwa, reka tubibonere ku musaraba. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Reka tukubonere ku musaraba mwami, kuko uri Imana y'inyambaraga. Oh haleluya. Hari abakeneye amafaranga, reka babonere ku musaraba. Hari abakeneye ubuzima, reka babonere ku musaraba. Hari abakeneye abafiance, reka babonere ku musaraba. Hari abakeneye ababyeyi, reka babonere ku musaraba. Hari abakeneye abavandimwe, hari abakeneye abana, reka babonere ku musaraba. Mwami, ibibazo byinshi, hari abakeneye gukira indwara mwami. Oh haleluya, reka tubonere ku musaraba. Turagushima, ni byinshi twavuga, ariko twizeye iyo supernatural amazing grace from the cross, kugira ngo twinjire mu buntu budasanzwe buduhesha ibyiza biruta no kuba byiza, bwa buntu buduhesha ibyiza tutavunitse. Reka tube aribwo duhura nabwo. Igisambo mwabambanywe cyahuye n'ubwo buntu, wari kujya Gehinomu ajyanwa muri paradizo. Natwe turashaka kubona shift, dukurwaho dutinze, dukurwaho twashyizwe n'abagome, dukurwaho twashyizwe n'amashyari, dukurwaho twashyizwe na dayimoni, dukuraho twashyizwe n'ibyaha byacu, dukuraho twagiye dushyirwa n'imibereho ipfuye, tubibonere ku musaraba mu izina rya Yesu, amen. Imana yacu himbazwe cyane. Navuze umunota umwe, ariko nabahaye bonasi. Urumva dusenze umwanya munini. Ndizera, ndahamya, ntashidikanya ko tugiye kubona ibitangaza by'igorogota. Tugereho kurya umubiri w'umwami, urajya uwurya watura amagambo yo kubohoka mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, turarya umubiri wawe, reka ubumana bwivange n'intege nke zanjye mu izina rya Kristo Yesu. Ubumana bwivange n'intege nke zanjye. Kamere yajyaga indusha imbaraga, ntiyongere kunyobora. Indwara zari ziri mu ngingo z'umubiri wanjye ntizongere kugaragara no gutegeka. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu turarya umubiri wawe kugira ngo dukire. Turarya umubiri wawe kugira ngo tubohoke. Turarya umubiri wawe kugira ngo imibiri yacu y'ibisenzegeri yongere ihemburwe ibe mishya. Abafite amaraso yanduye nahumanuke. Abafite amagufa yanduye nahumanuke. Abarwayi ibirwara bikomeye hano nibimenagurwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Tubohorwe n'imbaraga n'ubumana bugenda mu mubiri wawe Kristo nonaha mu izina rya Yesu. Abaterwaga n'abadayimoni, abadayimoni baduturumbukemo. Ibyuka byari byaradutuyemo nibitusohokemo mu izina rya Yesu. Kubw'imbaraga zigenda mu mubiri wa Kristo mu izina rya Yesu. Abumvaga bari barahenebere, baraguye, bumvaga imitima yabo iri kure y'Imana, imbaraga zigenda mu mubiri wa Kristo zitwuzureze. Mera uri icyo gitero cy'ikuzimu cyari cyaradushyikiriye. Izina rya Yesu duhemburwe rwose. Atunywe n'amaraso y'umwami, tuyahuze n'imibiri yacu. Oh haleluya. Turagotomera amaraso yawe mwami. Oh haleluya. Atwozeho ibyaha, amenagura ibyaha byatunaniye bihora bitwizingiraho. Nta mpamvu yo guhora twihana icyaha kimwe, oya. Uko tuyagotomera, amenagura ubusinzi, amenagura ubusama, amenagure inzangano, amenagura ubwibone, amenagure ubugome, amenagura umujinya, amenagura amahane, amenagura ubupfumu n'uburozi. Amaraso Yesu Kristo amenagura ibyaha n'imirimo ya kamere byajyaga bidutegeka kandi twitirirwa izina ryawe. Nonaha
amaraso yawe Kristo uko tuyagotomera menagura andi masezerano atureklama, amasezerano yo mu bisekuruza byacamirwe bunguri n'amaraso Yesu Kristo, amasezerano aduhuza n'abadayimoni, amasezerano aduhuza n'imiterekero y'ikuzimu, amasezerano aduhuza n'abazimu n'abakuru n'abakuramire bagiye bayora imiryango yacu bakayishyira mu icuraburindi. Ayo na menagurwe mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya. Amasezerano mabi, amasezerano aduhuza n'isi y'umwijima. Muri twe harabagiye mu bapfumu, harabaraguje, harabaraguye, iyo myanda yose imirwe bunguri n'amaraso Yesu Kristo. Duhindurwe bashya nk'uko hari amaraso y'isezerano rishya mu izina rya Yesu Kristo. Aya maraso yawe kandi arimbure ibyaha byacu kandi atwinjize mu butsinzi. Igihango dufitanye na Kristo cyongere kuvugururwa mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Mwami Yesu, mu kunywa amaraso yawe tukarya n'umubiri wawe tunywanye nawe, ntihagire ikindi gihango kiturondora. Ahari ni ibihango abarozi bakoranye na Satani bavuga ko bazatwica, icyo gihango kihindurwa ubusa. Ahari ni ibihango basogokuruza bakoranye n'abazimu n'abadayimoni bavuga ko tuzakorera isi y'umwijima, ibyo bihango birimburwe mu izina rya Yesu. Byajyaga bitubera n'imiryango ikomeye Satani acamo akatubasha, ariko nibimirwe bunguri n'amaraso Yesu Kristo. Oh haleluya, haleluya. Amaraso Kristo duhuje n'imibiri yacu, oh haleluya, kibe igihango dukoranye nawe, igihango cy'ubudahemuka kivuga ngo umujyantege nke yemeye kugendana n'ukomeye ari we Kristo. Bivuga ngo ukomeye yemeye kugendana n'umunyantege nke amusubizamo imbaraga. Ukomeye ni wowe Kristo, umunyantege nke yari jyewe. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo. Aya maraso yaduhuje n'imibiri yacu mwami, turasibanganya ibimenyetso by'abazimu byari bituriho, asibanga ibimenyetso by'indwara zikomeye byari bituriho, asibanga ibimenyetso by'abadayimoni byari bituriho, asibanganye imbaraga z'ikuzimu zajyaga zidutera zikavuga ngo ziratugwatira ngo kuko basogokuruza bazikore ngo natwe tuzaba ingwate zabo. Oya, aya ni amaraso aduhindura b'umudendezo. Oh haleluya. Aya maraso Kristo tunyweye aduhindura b'umudendezo muri Kristo Yesu. Oh haleluya. Adukureho kuba ingwate z'abagome, adukureho kuba ingwate z'abarozi, adukureho kuba ingwate z'ibisekuruza byakoresha Satani, adusibanganye ibimenyetso by'ubugwati. Twongeye tuba b'umudendezo. Amaraso ya Kristo duhuje n'imibiri yacu aduhindura b'umudendezo mu izina rya Yesu Kristo. Abari barwaye indwara zibashyiraho igitugo, zibatwaza igitugo, zibashyira ku masaha runaka, zibashyira ku biryo runaka, izo ndwara turazivuma zidutulumbukemo. Amaraso Kristo yoza amaraso yacu, yoza ingingo yoza imitsi yacu, yoza amagufa n'imisoko, yoza ibitekerezo byacu kuva ku musatsi kugera mu bworo bw'ikirenge. Amaraso Kristo adutunganye kandi adukuremo iyo minyanda. Oh haleluya. Mwami turagushima kubw'umubiri n'amaraso byawe byinjiye mu buzima bwacu. Satani atubureho ijambo, abamukorera batubureho ijambo. Oh haleluya. Ubutsinzi bw'igorogota bukuzure mwene da, butwuzure. Ubutsinzi bw'igorogota butwuzure. Oh haleluya. Ubutsinzi bw'igorogota butwuzure. Ubutsinzi bw'igorogota butugote. Ubutsinzi bw'igorogota budutwikire. Ubutsinzi bw'igorogota, haleluya, budutsindishirize. Ubuzima bwacu bube bushya, imibereho yacu ibe mishya, ingingo z'imibiri yacu zibe zuzuzwa izindi mbaraga. Oh haleluya. Turagushima nyagora ku ngoma kutubohoreye ku musaraba. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ntituzongere kumva inkuru z'ikuzimu, ahubwo twumva inkuru ku musaraba igorogota. Yohana 19:30 haranditse ngo Yesu aravuga ngo birarangiye. Twumva inkuru nk'izo zirangiza ibibazo byacu, twumva inkuru nk'izo zirangiza ibirwara mu mibiri yacu, twumva inkuru z'igorogota zirangiza ubucakara ku mazina yacu. Oh haleluya. Guhera uyu munsi
twumve inkuru z'igorogota ku musaraba. Haleluya, haleluya. Abakolosayi 2:14, inzandiko zaturegaga Uwiteka zitukuje kuzibamba ku musaraba. Twumve inkuru nk'izo, dukurwaho imanza, dukurwaho ibirego. Haleluya. Twumve inkuru nk'izo zituruka igorogota, zidusibanganyaho imanza n'ibirego, zidusibanganyaho ibitunyaga n'ibitwambura. Haleluya. Zidusibangaho ibidutsinda n'ibidushyira hasi. Twumve mwene izo nkuru guhera nonaha mu izina rya Yesu Kristo. Inkuru z'igorogota ku musaraba. Abakolosayi 2:15, abatware n'abafite ubushobozi Uwiteka arabanyaze, abivuga hejuru kumugaragara kubw'umusaraba wa Kristo. Haleluya. Mwami, turashaka ngo twumve inkuru nk'izo z'igorogota ku musaraba. Twumve inkuru nk'izo ko watsinze ibihanda byaturondoraga. Twumve inkuru nk'izo ko wamenaguye ibihanda byaduhangayikishaga mu mago yacu. Twumve inkuru nk'izo ko ibyari bihanganye wabyambuye ubutware n'ubushobozi ku mazina yacu, ku mago yacu, ku mihamagaro yacu, mu mabizinesi yacu, ku bana bacu. Mwami w'abana, twumve inkuru nk'izo z'igorogota. Haleluya. Inkuru z'ubutsinzi ziba arizo zirangwa ku mazina yacu, ziba arizo zirangwa mu mago yacu, ziba arizo zigendana natwe aho dukorera. Haleluya. Twumve inkuru nk'izo. Haleluya. Z'igorogota ku musaraba. Ubwira igisambo ngumva ngo guhera uyu munsi ndagusanga muri paradizo. Twumve inkuru nk'izo zihindura icyerekezo cy'ubuzima bwacu. Twumve inkuru nk'izo zihindura amateka yacu, zigahindura ubuzima bwacu. Abari batuzeho ibibazo bagatangira kubona dushima Imana. Yo Yesu we, twumve inkuru nk'izo zitwambutsa, zidutorokesha imitego y'ikuzimu, zituvana mu magereza twe dufungiraniwemo, zigaduhindura b'umudendezo. Haleluya, haleluya. Twumve inkuru z'igorogota ku musaraba. Inkuru z'igorogota ku musaraba ziba arizo zumvikana ku mazina yacu no mu mago yacu no mu byo dukora byose, mu mabizinesi yacu, mu kazi kacu, mu mihamagaro yacu, mu bana bacu, mu bo twashakanye nabo. Aho tubumveho, tuhumve hose inkuru z'igorogota ku musaraba, mu bigega byacu, mu makonte yacu, mu mirima yacu, mu byo dutunze byose humvikana inkuru z'igorogota ku musaraba. Haleluya, haleluya. Twumve inkuru z'igorogota ku musaraba. Yesu abwira nyina ngo mugore, ngo dore nguhaye umuhungu uzabana nawe, ngo nguhaye umwana. Avuga Yohana, abwira Yohana ati Yohana, uwo nawe ni nyoko. Twumve inkuru nk'izo ziduha abantu b'umumaro, abantu batubera ababyeyi, abantu batubera inshuti magara, abantu batubera abadushyigikira, abantu batwibagiza umubabaro, abantu batubera umumaro. Haleluya. Haleluya. Twe tumenyera abatwica, twe tumenyera abaduserereza, twe tumenyera abaduhembukira, ariko uyu munsi twumve inkuru z'igorogota ku musaraba ziduhindurira amateka, zidukuraho abantu bapfuye, abantu badafite umumaro, ziduhuza, ziduha amakonekisiyo, dukonekita ku bantu b'umumaro. Mwene da, nimba uri hano ukaba uri umusiribateri, a supernatural amazing grace from the cross igukonekite n'uwo muzabana w'umumaro, uzagutetesha, muzahura mugahuza, muzagendana mudacagagurana, ahubwo muzagendana mu rukundo. Haleluya. Nk'uko Yesu yakonekise Mariya kuri Yohana, na Yohana akamukonekita kuri Mariya, nawe uhakure a supernatural connection igukonekita n'uwo mugomba kubana. Haleluya. Nimba uri hano ufite amaproje, ubone supernatural connection igukonekita n'abo mugomba gukorana, ubuzima bwe bugahinduka. Haleluya. Imana yacu rero ikomeze itugirire neza ku musaraba, tuhakure a supernatural connection mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Turagushima kubw'umusaraba wawe, turagushima ko tugiriye neza, turagushima ko uduhuje n'amaraso n'umubiri byawe, turagushima kandi ko udusibyeho inkuru n'amagambo by'abantu, turagushima ko udusibyeho inkuru n'amagambo twanditsweho n'ibibazo twagiye ducamo
turagushima ko dusibyeho inkuru zishaje ukagenda uhuza ubuzima bwacu n'inkuru z'igorogota ku musaraba. Haleluya. Tuguhaye icyubahiro data wa twese, tuguhaye icyubahiro wera wa Isiraheli, tuguhaye icyubahiro kuko wumvise gusenga kwacu, tuguhaye icyubahiro kuko tubahoreye igorogota ku musaraba. Haleluya. Izina ry'umwami wacu Kristo nirihimbazwe cyane. Haleluya. Turagushima rero, tuguhaye icyubahiro, turavuga kuri Imana itugiriye ubuntu bukomeye, wubatse ingo zari zarasenyutse, ukonekisa abasiribateri ku babo, uhembuye amabizinesi, uhembuye imibiri yacu, ukishije indwara zikomeye, ni ukuri uducira inzira aho zitari, udukishije ubutindi n'ubukene, udukuyeho ibyapa by'ikuzimu biciye mu igaburo ryera, biciye ku musaraba, biciye mu maraso n'umubiri bya Kristo. Ni ukuri tubiguhereye icyubahiro, turagushimye indi Mana ihwanye nawe. Turahesha umugisha buri muntu wese wabonetse muri iki gikorwa cyo cy'igaburo ryera, nta kindi tumwaturaho uretse intsinzi y'igorogota. Haleluya. Intsinzi y'igorogota ikubeho mwene data, intsinzi y'igorogota ibe ku bana bawe, intsinzi y'igorogota ibe ku bo mwashakanye, intsinzi y'igorogota ibe ku buzima bwawe ku giti cyawe, intsinzi y'igorogota ibe mu biganza byawe, intsinzi y'igorogota ibe mu bigega byawe, intsinzi y'igorogota itwikira aho utuye, intsinzi y'igorogota igendane nawe ugenda mu nzira, intsinzi y'igorogota ibe ku mazu yawe, intsinzi y'igorogota ibe kuri buri kintu cyose cy'utunze, intsinzi y'igorogota iboneke ahavuzwe izina ryawe hose, intsinzi y'igorogota. Haleluya. Iba ari igendana natwe, iba ari idutwikira, iba ari ibana natwe. Haleluya. Tuzakomeze kuririmba intsinzi y'igorogota. Mwene data, intsinzi y'igorogota iboneke mu ngingo z'umubiri wawe, intsinzi y'igorogota we iboneke ku mazina yawe iteka. Haleluya. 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 Intsinzi y'igorogota iboneke mu muhamagaro w'Imana ukuriho, intsinzi y'igorogota iboneke mu myaka yo kubaho kwawe yose. Iyo myaka Uwiteka gutije muri ino si iyivange n'intsinzi y'igorogota, ntukavogerwe, ntugakorweho na Satani, ahubwo ugire igitinyiro cy'Uwiteka dukura igorogota ku musaraba, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. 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 Amen.